Gusa aka kazi kazakorwa simbizi. Twirukanye kudafata positeri. Sha ntago muri abakobwa babi cyane da. Turi babi gahoro. Turi bari gake. Sha ukurikije ko tuvuye muri kovide za lockdown izi zingahe, ntago muri babi cyane. Ufite amafaranga? Genda uyifate. Genda uyifate. Afata inkisi. Eh? Urayikunda? Atayikunda. Nanjye se nitwaye gufata video. Yego, ni video. Mwegeye. Uyizi. Si yo ukunda se wowe? Yego. Sana tubanze tukareba. Reka nze. Uzi ubwo ukuntu Wayibuze konje? Muri firigo ntayibona. bavuga ati abakobwa bavuye muri guma mu Parashi ntayibona. Ariko nta nubwo bimeze nabi ko muriho murya se kandi ibiryo byiyubashye, mukaba mutariho munanywa n'ibintuze Nyine n'ibisindisha. Turebe. Ese video ko twayivugiyemo? N'ubundi ariko videwo nicyo bivuze, bayivugiramo akenshi. Isahani. Wowe waririye muri angahe mbese? Ni imwe. Ukunda zingahe? Ukunda zingahe? Kibura ni Yeah! Are nuko ye kandi wariye nk'ubona ukarira mu isahani imwe. Oya, isahani bayiriramo cyangwa bayiriraho? Eh, bayiriraho. Noella, ko ndeba wihanagura, ibyo wariye n'ibyo wisize birangana? Oya. Nyirakazu, uzi ko ufite mu kanwa nk'aho imbwa? Oya. Kuraho icyo gicupa. Imbwa igira mu kanwa heza. Eh? Insobe ni nk'aho imbwa. Ngo Umuntu iki? ntabwo ubwira ngo Cyane ufite nk'aho mu Ngo iki? Ni nk'aho ihene. Ngo iki none? Umuntu ntabwo kugira mu kanwa heza nk'aho iyo avuze ngo ufite mu kanwa nk'aho imbwa, ugira mu kanwa heza. Eh. Genda ndabona ari nk'aho ihene. Wowe ufite aho Ni uko ukunda burushete. Ko wasanga. Ni uko ukunda burushete. ukunda burushete. Subura ari kurya mu biki? Ariho ariryo kuko afite inzara nziza ra. Urebe ko azigiza. Oya se. Zikure. Urebe ko azigiza rwose. Urebe ko azigiza. Ase mwabimaze nta na duke mwasigaje? Tonto. Yakimaze. Yagishigaye. Nyiragongo barayiconze barayirangije. To. Tonto. Je t'aime chouchou. Ukunda abagabo, uzi ko urusha iremezo. Nk'urukiko. Ukunda nk'urukiko. Ngo arusha urukiko rw'ibanze cyangwa n'urwisumbuye. Ni iki mwabwira abari bubakurikire kuri YouTube channel yitwa Enjoy Africa TV? Oya se. Eh? Icyo twababwira ni uko tubakunda kandi bajye bakomeza bakore share and subscribe, comment, barebe n'ibindi bikorwa bigiye bitandukanye dukora ku yandi macana atandukanye. Yego. Asante sana. Do, agiye kubiyereka. Darara, darara, aresho. Ntabwo ari kuviramo aho atabiyereka. Murakoze cyane. Yego. You're welcome.